Abanyegiputa bagusuzuguye uyu munsi ngukuyeho umutwaro bangushyize ku bitugu mwana wanjye ruhuka ndakwambukije mbukuye uburetwe bwa farawo ngujyanye mu gihugu cy'amasezerano ngukuyeho igisuzuguriro abanyegiputa bagusuzuguye ngukuyeho igisuzuguriro abanyegiputa bagusuzuguye uyu munsi ngukuyeho umutwaro bagushyize ku bitugu mwana wanjye ruhuka ndakwambukije ngukuye uburetwa bwo kwa farawo mujyanye mu gihugu cy'amasezerano wangiriye umugisha mumenye izina ntabwo nzagusiga sinza kumanza ntarashobora navuganye nawe nagushyize ku nkingi z'umutima wanjye nzayikamya nubwo yorodani yuzuye ariko uhumure nzayikamya nubwo imbere yawe hari inyanja impande n'impande n'imisozi miremire inyuma yawe n'ingabo n'amagare bya farawo ariko uhumure nzakwambutsa humura nzakwambutsa mugaragu wanjye humura nzakwambutsa nzakumugisha nzakurinda urugamba rukomeye nzakumugisha nzogeze izina ryawe abana bawe ntibazicwa n'inyota kuko uruwanjye ibihe byose ntuzacogora ngufashe ukuboko kw'iburyo kandi ndagukunda ntutinye naragukunda naragucyuye wambereye inkora mutima uruwa kwizera wishimye ndagukunda uzamugisha umusozi kirahagije noneho cyamika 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 wirinde ugire umwete wo kurinda umutima wawe wakwibagirwa iby'amaso yawe yiboneye byakuva ku mutima wawe iminsi yose ukiriho ahubwo ujye ubimenyesha abana bawe ujye ubabwira ko imana yagukuye mu buretwa bwa farawo ubabwire aho wavuye naho ugeze ubu ujye ubimenyesha
ineza yayo yagukuye mu gihugu cya Farawo, ineza Imana yagukuye mu byaha. Ujye ubimenyesha abantu bose, ujye ubibwira abantu bose ko Yesu akiza. Ujye ubimenyesha abana bawe.